Tekereza urimo kureba televiziyo, wandika ubutumwa kuri telefone, wumva umuziki kandi ukiri no gutekereza ibyo uri kurya nijoro. Ese waba uzi ko ibyo byose ubishoboye kubera igice kimwe cy'umubiri kitagaragara inyuma, ariko gikora cyane kurusha ibindi byose? Ni ubwonko. Ubu ni bwo bwonko dukoresha buri kanya, kuva mu bucuke kugeza gupfa. Ni nk'ikiraro gikomeye gihuza ibitekerezo, amarangamutima n'ibikorwa byose dukora. Ariko se ubwonko bukora gute? Ni iki bugira cyihutisha ibi byose? Iki kiganiro tugiye gusobanukirwa byinshi kuri iki gice cy'ingenzi kandi cyane ku mubiri w'umuntu. Channel ni Mr. Irumva Fiacre, ndagushishikariza kugira ngo ukore subscribe kugira ngo tuzabane no mu bindi biganiro biryoshye cyane tuzakora. Mbere na mbere, ubwonko ni iki? Ubwonko ni igice cy'umubiri w'umuntu gikorera mu mutwe, kigizwe n'uturemangingo duto twitwa neurons. Ayo ni nk'insinga zihuza amakuru agenda hagati y'ubwonko n'ibice byose by'umubiri. Ko bwitwara nka kompiyuta ikomeye cyane. Uratekereza, ubika amakuru, ukayikuraho, ugafasha umuntu gufata ibyemezo, gutekereza, kumva, kuvuga, gukunda no kugira ubwoba cyangwa se ibyishimo. Ibice bigize ubwonko n'ibyo bikora. Hari igice bita cerebellum, gituma dutekereza, twiga, twibuka, tugira n'amarangamutima. Noneho hakaba n'icyo bita cerebellum, bitandukanye n'icya mbere. Icya mbere ni cerebellum, icya kabiri kikaba cerebellum. Noneho iki cya kabiri cerebellum ifasha mu kugenzura uko umuntu yimuka, agendera hamwe no kwihagararaho. Hakaba n'ikindi cya gatatu cyitwa brainstem, uyobora igikorwa umuntu adatekerezaho, ibikorwa nko guhumeka, gutera k'umutima no kuryama. Iki ngiki cyitwa brainstem kirabikora. Ni gute ubwonko bukorwa? Icyo ni icya gatatu. Ibitekerezo, amarangamutima n'ibindi bikorwa byose binyuzwa mu muyoboro w'amashanyarazi n'uturemangingo tw'ubwonko neurons. Abantu bibazaga ngo umubiri ngo nta mashanyarazi. Oya, umubiri nawo ukoresha amashanyarazi. Uburyo dufata ibintu, tugatekereza, tugakunda cyangwa tukababara, byose biterwa n'uko ubwo bwonko bushyikirana n'umuntu. Ni nka kaburimbo yihuta cyane, aho amakuru agenda vuba hagati y'utwenge twinshi twabo. Uko umuntu yafashwa kugira ngo ubwonko bwe bukore neza? Kugira ngo ubwonko bwe bukore neza bisaba kurya indyo iboneye, cyane cyane ibinyampeke, imbuto n'amavuta meza. Hakaba noneho kuruhuka bihagije, ari byo gusinzira amasaha 7 cyangwa se 8 ijoro. Hakaba gukora siporo, bifasha amaraso kujya mu bwonko neza akazenguruka, bigatuma bukora neza. Hakaba gusoma, gukina imikino y'ubwenge ndetse no kwandika. Ibyo byose bifasha kurambura ubushobozi bwabwo. Icya gatanu ndavuga ku mpamvu ari ingenzi kubumenya. Kumenya uko ubwonko bukora bituma turushaho kwitaho no kongera ubushobozi bwo kwiga ndetse no guhanga udushya. Bituma tunamenya kurwanya stress. Abantu bagira stress bituma ndetse tunanoza imyitwarire no gufata ibyemezo byiza mu buzima. Nanzura navuga ko ubwonko ni nk'imashini ikomeye yihishe mu mitwe yacu. Dukwiye kubufata neza nk'uko twita ku mutima cyangwa ibindi bice by'umubiri, kuko nicyo gice navuga cy'ingenzi. Kuko ubwonko, ubwenge, amarangamutima, ibitekerezo n'ubuzima bwacu bwose bihagaze ku mikorere yabo. Niba dushaka kuba abantu bakomeye bafite ibitekerezo ndetse n'ibyerekezo byiza, bisaba gutekereza neza. Tugomba gutangira tukabusigasira. Niba utarakora subscribe kuri ino channel, ndagusaba